abakozi, abanyeshuri mwese abaterane hano ndabifuriza kugira umunsi mukuru mwiza wa Yozefu Mutagatifu urugero rw'abakozi. Twese rero nk'abigira mu rugo rwa IPM ndabifuriza kugira gushimishwa n'umurimo, kuko umurimo twese uradutagatifuza, le travail anoblit l'homme. Ndagira ngo rero twifashishe amwe mu magambo yavuzwe n'abatubanjirije mu buhanga kugira ngo natwe twizihize uno munsi koko w'umurimo. Turifashisha amagambo tubona muri Le Fable de La Fontaine. Le laboureur et ses enfants. Travailler, prenez de la peine, c'est le fort qui manque le moins. Un riche laboureur sentant sa mort prochaine. Umusaza wari ukuze umukozi cyane yumvise ageze igihe cye cyo kuva kuri iyi si yenda gupfa. Fit venir ses enfants. Atumiza abana be leur parla sans témoin kugira ngo agire icyo ababwira. Gardez-vous leur, dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Muririnde kuzagurisha umurage twahawe n'ababyeyi bacu. Un trésor est caché dedans, kuko muri bwo hatabyemo ubukungu. Je ne sais pas l'endroit, sinzi aho butabye. Mais un peu de courage vous le fera trouver. Nimugira imbaraga muzabubona. Je vous aviendrai à bout, muzabugeraho. Lomez votre chat dès que l'on a fait loup. Caisez, fouet, bêchez, ne laissez nulle part, nulle place. Mucukure mushakisha ahantu hose muzabugeraho. Où la main passe et repasse, mushakisha ahantu hose. Le père est mort, umubyeyi arapfa. Le fils vous retourne le chat. Abana batangira, umubyeyi amaze gupfa batangira gushakashaka mu butaka. De ça, de là, partout. Bashakisha hose. Si bien qu'au bout de là, il apporta davantage d'argent, point de cachet. Ntago babonye hatabye amafaranga. Mais le père fit sage, umubyeyi wabo yari yarabaye umunyabwenge, de leur montrer avant sa mort que le travail était un trésor. Abereka ko umurimo ari ubukire, ari ubukungu. Maze rero abana bamaze gushakisha hose, umurimo bawuhinze, ubundi barawuhinze banyanyagizamo imbuto nyinshi, nuko basaruye bamenya ko ubukungu bwari butabye mu butaka. Be humble, be hungry, and always be hardest work in the room. Aya ni amagambo twabwiwe n'umuhanga witwa Rock Johnson. Yari entrainer, umuntu wigishaga abandi. We are what we repeatedly do excellent, then it is not act but a habit. This is the word of Aristotle. Work hard, be kind, and amazing things will happen. Hard work beats talent when talent does not work hard. Aya ngaya ni amagambo yavuzwe n'umuntu witwa Tim Coach. They are so secret to success. It is the result of preparation, hard work, and learning from failure. Aya ni amagambo y'umunyapolitiki witwa Colin Powell. Nothing will work unless you work hard is silence. Let your success be your noise. Mu yandi magambo ni nk'aho twakavuze tuti ibikorwa byinshi amagambo make. Namwe rero ndabifuriza ko mwagira ibikorwa byinshi mukarangwa n'amagambo make, ikindi kandi ibikorwa bikivugira. Work hard in silence, let your success be your noise. Aya ni amagambo yavuzwe n'umuririmbyi witwa Frank Ocean. Mwese rero kuri uyu munsi mukuru wa Yozefu ndabifuriza kurangwa n'umurimo unoze, nkamwe abanyeshuri murererwa mu ishuri rya IPM. Twese tukomeze turangwe ibikorwa byinshi, amagambo make, kandi tujye turushaho koko gusiga n'isi ari nziza kuruta uko twayisanze. Mwese rero mugire umunsi mukuru mwiza wa Yozefu urugero rw'abakozi. Ikindi kandi tugiye kugira imikino itandukanye, mwidagadure kugira ngo muri iyo mikino tugiye gukina itandukanye twese turusheho kunogerwa n'umurimo, dushimira n'Imana duhaye ubuzima kugira ngo umurimo wacu ukomeze kugenda neza. Murakoze rero, umunsi mwiza.